akenshi ujya uhunezere ndetse imbere y'abantu batagukunda, ibyo bintu ni ibintu bibababaza, birabarya shaho. Komera ukomeye, uhomeze ukomere buri munsi, kuko ntiwamenya gukomera kwawe kwa buri munsi abo byinspira cyangwa abo bihimbaraga. Akenshi ubu nta muntu witeye ku nkuru yawe uyu munsi, kugeza umunsi uzatsinda abantu bose bakakumenya. Rero banza utsinde, shaka intsinzi.